binzanishiriza ibyiza kuri njye sibyo nifuza ubwo n'iby'umuremyi anyifuza nyuzwe n'ubuntu bwe niwe cyuzuzo cy'ubuzima niwe mpano ikubiyemo byose ibyiza nshuti magara niwe wenyine wanguye mu mwijima Yesu Kristo nshuti magara niwe wenyine wanguye mu mwijima ndazihamya imbabazi ze yangiriye je umwana w'umuntu ayi ndazihamya we imbabazi ze yangiriye je umwana w'umuntu byo nitabi binzanishiriza ibyiza kuri njye sibyo nifuza ubwo n'iby'umuremyi anyifuza nyuzwe n'ubuntu bwe niwe cyuzuzo cy'ubuzima niwe mpano ikubiyemo byose tukaza tutarushe cyane byose Imana ibagirire neza abakristo bose bo muri iri torero Imana ibaha umugisha turashimira perezida w'abanyamasengesho ba hano yabigizemo uruhare rukomeye Kofi ni inshuti y'abantu benshi muri abo bantu rero natwe yemeye ko tuba inshuti ziwe turagushimiye cyane kuduha umwanya kuduvugisha kumenya gahunda uko zigenda niko kwiza muzoza mutumira umuntu mwama mumukurikirana mumubaza ukuntu ibintu bigenda natwe tuzadutumira abantu iyo wabaza umuntu etape par etape uzubona ko umuntu ahakuzirikana mwarakoze cyane Imana ibaha umugisha turashimiye umuvugabutumwa wacu twazanye Felix tugiye duhuje ibintu nka bitatu arabizi hari udupointi tuza tugenda duhuza nje nawe kubana nawe rero muri iki gihugu twaje mu butumwa Imana iguha umugisha ndabizi Imana nta muntu uzutekerera Imana ngo uyitekerere amagambo izovuga yonyine irihagije guheza umuntu ibintu azabwira abantu uhumure natwe turi kumwe nawe hamwe n'Imana izakora ibyo yagambiriye Imana ihabwe icubahiro twishimiye kubona abantu benshi tutari duherukanye nagiye mbona amasura menshi abantu twataramanye mama Nyabitanga hano n'umutware wiwe n'ababyeyi banje kubana nabo rero hano n'umugisha Imana ibaha umugisha Jeannette na Moses namwe turi kumwe Imana ibagirire neza abantu bose yemwe muza mugera mu ikanisa mucangamuke hari umuntu uzi kureba koza wamuja gusohoka kuri ijisho rihari kureba neza ntuzi uriyobegwa n'irindi nyine ritari kureba neza nayo ntiworiyobegwa muza mucangamuka mu ikanisa iyi ni ifasi yacu tuza tugeramo ibintu byinshi bigahambuka abizera Yesu Imana ibagirire neza cyane ndi hano kubera ko dusanzwe tuzana n'umutware w'iwacu ntabwo yabonetse kubera impamvu zimwe n'izindi twari tumaze icyumweru mu giterane Kampala biba ngombwa ko njewe nza iwe ntiyaza rero abaza kumbona ntibatekereze ko twagize separation turi kumwe kuri uyu murongo ibi byose arabikurikirana nawe ahari Imana imugirire neza dutarame rero semeni haleluya ntabihe
byandukanya nayo. Ibyo nitabi binzanisha ibyiza. Ibyiza kuri njye sibyo nifuza, ubwo nibyo Umuremyi anyifuzaho. Nyuzwe n'ubuntu bwe, niwe cyuzuzo cy'ubuzima, niwe mpano ikubiyemo byose. Ibyiza ko njye sibyo nifuza, ahubwo nibyo Umuremyi anyifuzaho. Nyuzwe n'ubuntu bwe, niwe cyuzuzo cy'ubuzima, niwe mpano ikubiyemo byose. Ibyiza kuri njye sibyo na amoro. Chukua kitanda chako uende, na tabili. Chukua kitanda chako uende, leta yaliyokulemea. Mimi nitabeba. Leta magonjwa yako, mimi nitaponya. Sio mimi ninasema, Baba anasema. Sio mimi ninasema, ni Baba anasema. Sio mimi ninasema, Baba anasema. Imani yako inekuponya, simama na uende. Haleluya! Turirimbe hariye babuze. Yesu Kristo shuti magara, niwe wenyene wanguye mu mwijima. Yesu Kristo shuti magara, niwe wenyene wanguye mu mwijima. Yesu Kristo shuti magara, niwe wenyene wanguye mu mwijima. Uyu Yesu ni shuti magara, niwe wenyene wanguye mu mwijima. Yesu Kristo shuti magara, niwe wenyene wanguye mu mwijima. Ndazihamya imbabazi ze yangiriye, je umwana w'umuntu. Ndazihamya we imbabazi ze yangiriye, je umwana w'umuntu. Imirimo
turirimba. Yes. Ambereye Hallelujah. tambuka abayumbe dufinalize kugira ngo tuze Moza hagarika gato Bwana sifiwa kugira ngo abantu batane programme ejo tuzoterana saa 9 urabona umunsi wa mbere ugoye ariko ejo saa 9 tuzoterana kuri ko tuba dutangiye weekend masaha ya leta tuba tuyemerewe saa 9 hanyuma tuzokora veye ejo tuzorara hano ibindi tuzaguma tubabwira uko bimeze ariko tugegeza abashitsi bacu Mana ikomeze bagire neza kandi abantu bakomeze badushigikire mu buryo bwose burahangaha umuco ushoboye gikore Mana ikomeze kwitaho abashitsi bararushe byo mutabonye ngo bitagenze neza impamvu z'umuruho ariko ejo ibintu bizabipanze neza Mana ikomeze ubaho umugisha Mana ikomeze biteho bibaye byiza abayumbe cyangwa se twose tuganire muzamugize neza Imana ibaho umugisha murakoze hamwe n'abungeri twabonana nyuma tukagira uzo tunganyije Imana ikomeze bagire neza Wamaicho nasaze wawe wanguye wisoni umvise gusenga kwanje mugihe gikwiriye wamaicho nasaze Hallelujah. wawe wanguye wisoni Wamaicho nasaze wawe wanguye wisoni Mana umvise gusenga kwanje mugihe gikwiriye wamaicho nasaze wawe wanguye wisoni kaida sala bani umvise gusenga kwanje mugihe gikwiriye wamaicho nasaze Yesu we Yesu arakora nukuri arakora nubwo we nugutarasubizwa Za kuku umutima muzamura amajwi abicaye. atuye inyuma ibihe Iwe arutitangiriro ubwibihe Mana we ntibimugeraho Yesu arakora atuye inyuma we atuye inyuma ibihe arutitangiriro nubwibihe dahinduka we ntibimugeraho Yesu arakora atuye inyuma ibihe arutawe arutitangiriro nubwibihe dahinduka Mana we we ntibimugeraho Yesu arakora atuye inyuma ibihe arutitangiriro kaida sala papa we ntibimugeraho Yesu arakora atuye we atuye inyuma ibihe arutitangiriro bw'ibihe byahinduka we ntibimugeraho Yesu arakora atuye inyuma we atuye inyuma ibihe
atuye inyuma y'ibihe amina we aruta itangiriro nubwo ibihe byahinduka we n'ibimukoraho Pastor Dazanga arakora atuye we atuye inyuma y'ibihe aruta itangiriro ibihe byahinduka we n'ibimukoraho Yesu arakora zamuka amaso umuhanga Yesu nakura daimoni wa haida salam Palati salam bani dona zamuka amaso atuye inyuma y'ibihe Pagari mano haida salam pagari mano odu mi odu pagalo zamuka wa pagalo maso gukura wico yavuze ikimenyi iherezo kandi yagaze itangiriro ibihe ntiyashobora gukura wico yavuze ikimenyi iherezo kandi hagaze kwitangiriro ipfa kuba ariyo yabivuze ihora ariyo kwizerwa ntishobora
Iorariyo kwizegwa nishobora haleluya kwivuguruza nukurizo bishitsa muhumure dufite imana ikomeye idashobora kwirengagiza amarira yabera. Bwana asifiwe sana. Ndashimiye kono n'umutware wanje yamperekeje, Imana impumugisha ndutirano wari impande ya Imana iguhumugisha. Amen. Haleluya. Amen. Fadhili zako Bwana kwangu mimi ulizonionyesha hazina kipimo. Fadhili zako Bwana kwangu mimi ulizonionyesha hazina kipimo. Nilikuwa gizani bila tumaini, ukamtoa mwana wako wa pekee niokoe. Nilikuwa gizani bila tumaini, ukamtoa mwana wako pekee niokoe. Nilikuwa gizani bila tumaini, ukamtoa mwana wako pekee niokoe. Sikia, hakujali utukufu na heshima na nyimbo za mbinguni. Hakujali utukufu na heshima na nyimbo za mbinguni. Sikia, hakujali utukufu na heshima na nyimbo za mbinguni. Hakujali utukufu na heshima na nyimbo za mbinguni. Nilikuwa gizani bila tumaini, kamtoa mwana wake pekee aniokoe. Nilikuwa gizani bila tumaini, ukamtoa mwana wake wa pekee. Tukamena mashimana. Nilikuwa gizani bila tumaini, kamtoa mwana wake wa pekee aniokoe. Tuzamuri tumara tiwana. Haleluya. Tumia akili yako vizuri na kujua linalokupasa. Shetani anakutamani, wewe simama, jipange sawa sawa. Tumia akili yako vizuri na kujua linalokupasa. Shetani anakutamani, wewe simama, jipange sawa sawa. Tumia akili yako vizuri na kujua linalokupasa. Shetani anakutamani, wewe simama, jipange sawa. Tukamena mashimana. Aiwa! Tumia akili yako vizuri na kujua linalokupasa. Shetani anakutamani, wewe simama, jipange sawa sawa. Janet, yes. Janet uretse kugenda.